Bwa buhungu bugomeza kuvuga ngo uyo jama wa suti ngo njyewe ngo bamfate, ngo bagomba kumfata. Bararabesha. Noneho kamwe gahagaze nkariya kandi kariya, ndagenda nkonyeye urubaho ku kibanda, kubita umushenzi aguye nkahariya, akandi gahita kirukanka. Noneho ubwo ako kavuyo twari turimo nibwo batubwiye ati Aline yagize gute, yasigaye. Kandi bamuteye ibuye, haduciye abagore b'Abanyarwanda baratubwiye ati Aline bamuteye ibuye. Noneho baba peti nibo bari imbere, rero abakobwa nibo bari nk'imbere, baba peti babakurikira ari nje uri inyuma. Nkaba nari nambaye nyine nk'umutumirwa, nk'umuntu wari kuntuza wari kuri afishe. Noneho hari ukuntu utanga ifoto yawe kuri afishe bakabona usa neza, waza live ukaza usa nabi, biriya bintu sizi. Muri Abanyakenya, muri Abakongo, ati nimuzane Alien cyangwa muzane ID. Abana ngabo bagira ati yabafashe, ntamwe ati se kurafata abantu gute? Naho yigize polisi ngo ndewe umupolisi ufasha abantu mu ijosi. Ndavuga ati imyaka afite maze hano ku isi, mu bihugu byose nabayeho nta hantu ndabona umupolisi afata umuntu ku ijosi, yamatangirira mu ijosi, yamahera mu ijosi. Inkoko bagiye namavaga iki usane narose ndi gushinja inkoko na je narose ngo baba bankubitira visa ku nani kwibuga c'indege. Imvi bintu jewe nakunda rota inkoko we visa abantu bari bwota amasimbi bakwitegura banitegura visa yabonetse. Nuko itamubwira ati wewe ufata abantu nkande, ahita avuga ngo urabizi nguzi n'ikindi se, ati njyewe norekura abangaba akaba ari wewe mfata. Namubwira ati jewe, ati ngaho bigerageza ngahe nkoraho. Kuriya wabonye ibintu byahinduye inani ibara kuriya, ariko je nkambona bikiri nka nani, ndavuga ati reka nihagarareho aba bana bareke kubasigarana. Yes, reka tubasuhuze bakunzi bacu aho muherereye hatandukanye ku migabane y'isi itandukanye, cyane hano ku mugabane wacu wa Afurika, abumva uru rurimi dukoresha rw'ikinyamurenge mu Rwanda, muri Kongo, mu Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, mwebwe mubana natwe umunsi ku wundi, mu by'ukuri muraba agaciro kandi turabizirikana. Dukora kubera mwebwe, ibyo dukora ni ubufatanye bwacu namwe. Rero nk'ibisanzwe uyu munsi twongeye kugaruka tubazaniye ibyiza byinshi, ntimucikwe, mudutege amatwi kugira ngo mubashe kunguka ibyo twabazaniye ku munsi wa none. Rero nk'ibisanzwe sinagenje nyine, turi kumwe na bagenzi banje abadufasha ku buhanga bw'ibyuma n'abandi tugiye kuba tubana mu kiganiro, nibo turi kumwe. Ndabiyegereje kugira ngo dufatikanye tugire ibyo dusangiza abakunzi bacu. By'umwihariko wewe turi kuri kamera twembi, ndakwakiriye n'ukuri kugira ngo abakunzi bacu ubashe kugira icyo ubasangiza cy'umwihariko, bagirira umumaro, ubagirira umumaro, ubagirira umumaro, nibyo byiza. Mu by'ukuri twababwiye ko turahababereye, ibikenewe byose tuzabibazanira, ibiri ngombwa, bitari ngombwa twebwe ibyo ngibyo taco biturebaho. Rero ndakwakiriye hano kuri YouTube channel. Asante sana. Nk'ibisanzwe ni kuri Madegu TV, Muriri TV show, Muriri TV show na Itongo TV show. Yeah. Se nayo ibamo show. Ayo nta show. Ayibamo. Kandi kuri udashizeho show tiziboneka. Tiziboneka. Ko kuri muri udashizeho show hazaza Muriri z'abakikuyu. Hazaza undi Muriri utandukanye n'uwo turi. Ariko Itongo nkuko bisanzwe irisa ni unique, iyo ukanze hari ahantu ushakishiriza bahita bari kuzana. Ese itongo hajya ni ikibanza? Itongo mu bundi buryo ni nk'ikibanza, ni isambu. Yes, ni muri ubwo buryo. Okay. Ni nka banki ndetse. Urabona umuntu iyo afite nk'itongo katukoreshe muri ubu buryo, Ni umuntu uba ufite nk'ubutaka ahantu bwiwe, uvuga ngo ubu ni ubutaka bwanje bufite ibisabwa byose, ibyangombwa birahari. Rero n'itongo ni iyacu, tuyifitiye ibisabwa byose. Hanyuma abatazi mu Madegu, iyi yitwa Madegu TV, ni ukuvuga ngo ni mu Madegu hariya muri Baghdad, hariya hasi Minembwe centre, mu centre ville de Minembwe. Ni karibu na aerodrome ya pale Minembwe. Sasa unatoka pale unaingia Kiziba, njoo sasa pale muvile ya Minembwe. Niyo Madegu. Mukisikia Madegu TV, abana batazi umuhana, niwe muhana mukuru wo mu Minembwe w'Abanyamurenge, mbese niho muri capitale habaga iparuwasi y'Abatolika ngo ni Mater Dei hajya. Mater Dei, yes. Habaga n'ikiwanja cy'akabumbu. Rero kirahaba n'ubu, sinzi ko ndavugaga nkaho cyahavuye. Ibyo byose biracyahari. Ibyo birahari. Ya, iyo ayo niyo ko turagenda dusobanura nk'ano macano. Ko turasobanura aho bashobora kutubonera, aho bino biganiro byacu bashobora kubisanga. Yego. Ni kuri izo YouTube channel ko ari zitatu, niho mushobora kubibonera. Ya. Rero uyu munsi ndatekereza ko ibintu bimeze neza. Ibintu bimeze neza, turashima Yesu, twararokotse. Niba nabyita ngo turabacika mbugita, niba turabacika modoka, niba turabacika, ni ibintu nyine gusa harimo gucika urupfu. Rero bakunzi bacu, uyu munsi wa none tubazaniye inkuru nziza ya mugenzi wacu, niyo tugiye kuba tubagezaho, ndetse n'ibindi bihaye bivugwa hano mu muhana wacu, ndetse n'ibindi bivugwa hirya no hino nabyo turagenda tubikoraho. Rero ubushize wagize niba ari nk'impanuka, niko twabyita, ni impanuka sibyo? Reka tubyite ko ari impanuka. Ubushize ngo wari mu ntuze, wari muri overnight. Uvuye muri overnight ari nko mu masaha 10, niko twabashije kumenya za nijoro. Urumva uwo nundi munsi ga mwari murimo, mbese hari mu rukerera rwa na gatanu, mu gitondo cya niposho. Yes, ubwo hari niposho cyangwa kuwa gatandatu niposho. Yes. Ngo muza guhura n'abagizi ba nabi bashaka kubagirira nabi, byagenze gute? Nibyo dukeneye ngo utubwire ukuntu byagenze. Ese mwahuye nabo gute? Byagenze gute? Noneho uba wanje gukampa pole, ese ukungize gute? Pole twarayiguhaye, ariko n'ubundi ntaco bitwaye. Nizere ko muzana isukari muze kunsura. Turaza kugusura mu by'ukuri. Siko Samu, reka tuguheze pole. Murakoze cyane. Noneho kubukiriho hari ibyo ngikora. Ese nari ngenda shikije usarije. Ni ubukwe nibwo bwandokoye. Ni ubukwe kubera ko ari Imana vuba cyane. Noneho yes, singitindiganyisha ngo aho imfuraga zisezeraniye ngo zongera guhurira. Noneho jewe ofete sindi buvuga amakuru cyane kuko jewe nari mu bita, ariko turahamagara undi muntu twari kumwe, ariko asa nkaho ari kurebera nko nka distance y'ibiri kuba. Iwe yarebaga nka filime. Iwe yarebaga nka filime. Nubwo yaje kuza asa n'untabaye. Ariko yari yabanje nko kugutera umugongo. Sasa jambo nyine azavanga umucunguzi azahura n'imibabaro. Twaraje habaye na gatanu. Tuja mu ikesha ya City of Worship. Ngo ni umushasha mu Kinyamurenge, bisobanura ngo ni umushasha wo kuramya. City, iyo bavuze umushasha baba bavuze ivire, ni ivire yo kuramya, city, umushasha wo kuramya. Yego. Noneho turagenda, naje nari umutumirwa. Hagati aho nsubiye nk'inyuma afishi igisohoka, abantu benshi baranyandikira sewe. Noneho bagutumiye kandi bagutumiye gute uku bagushize kuri afishe kuzuririmba. Ntabwe ati mureke gucurisha agati inyundo kandi agati, oye mureke gucurisha inyundo agati gahari. Okay, ni kuko jewe narababwiye ngo bareke gucurisha inyundo agati gahari. Nuko noneho ngo turangize turagega muri kesha, Bigenze neza, praise and worship. Gusa ikintu cyakehanyemwo ni umukunga. Abacuranzi baducurangiye umukunga ntibawucuranze nk'uko twebwe tuba dushaka. Efuse yari ihari. Yari ihari. Kandi udakoze kuri accompagnement nyine twebwe ntubutugejeje iyo tuje. Noneho baba bataye nko ku ngo habe nko mu masaha 9, nko mu masaha 9, saa 8:30, saa 9, abacu aba Air Force mbona baratasha, ariko bataha baduhaye indirimbo nk'abatumirwa. Jewe afande n'undi mwana w'irongayi ngo ni Kado, se ni Kado ni Kega, ni Kado wampaye amata. Nuko urumvaga bari baduhaye iminiti ngo dusharinge kugira ngo twakire umuvugabutumwa. Kado kubera ko nyine we yari avuye kure, turavuga ati reka iwe aririmbe, feya ya Rongayi ni nyinshi, araririmba iminiti yacu arayusa, ndetse hahita hajaho n'umukunga. Noneho hajaho umuhungu utazi kuvuza, avuza nabi, yavugije nabi cyane, amanuka uwo mucuranzi. Je nimbona nimero yiwe nzamubwira tugende pa wicare imyaka 2 wige senti utagera mu bantu. Kandi barambwiye shoze grave ngo n'umucuranzi w'ikanisa ngo arahemba. Hebeke abantu bazokora ibintu batazi kugeza ryari. Hari abarimu hano, dufite abarimu bigisha senti utagiye no mu Banyakenya. Dufite ba Metere Kagorora, dufite ba Musore, dufite ba Imani, dufite ba Muragizi. Abantu bo kwigisha sente. Uwo mwana avuze ibintu, je namamanuka ku gatuti. Numvishije nogera nk'isereri nkomeje kubyumva. Namamanuka ku gatuti. Noneho ngo mbona rero wakomeje kuvuga, ndabati sasa kubera ko nari mfite kuzinduka, twari dufite gahunda ku rusengero nako ku masomo. Reka ntahe hakiri kare byibuze njyama amasaha 3 mbone uko nja ku masomo. Abo kwibaza ngo ese amasomo sinza nsoma, ndi umwarimu nza nsomesha. Noneho ndasohotse, ngo nsohoke duhurira hanze n'abanyakayore barimo abakobwa 3 n'abahungu 2. Ubwo tubaye 6. Tubaye 6. Esa aka niko 6 hajya. Ako ni 3. Oya yaba ni 5, aba ni 6. Nzi ngo iyo ugize gutya. Aka. Oye gutya ngo niyo 6. Ariko nza mbibona kenshi. Abino ngo ni 6. Nuko Sabini ngo ni gutya nge ni 70. Ese twebwe 70 iwacu ni gute? Tuereka abantu 70 pa iwacu. 70 se twoyigira nka gutya. Ni 5. Ni nka gutya? Na gutya. Noneho 8 ngo ni gutya gutya. 8 ni uko gutya. Ariko ino niba ngo ari gutya sinzi. Okay, ndavyibagiwe reka tubireke. Twamaga tumanuka tuza tuvuga nyine ukuntu igitaramo cyari kimeze. Urabizi abantu bavuye mu gitaramo baba muri gukora ama analyse, abaririmbye neza, abaririmbye nabi, abacuranze nabi, ijambo uko ryari rimeze. Tuvuga ku muhungu waririmbye base neza, aho tuvuga ku wundi muhungu waza uguma kushina ukuntu kutari sinzi yari yateye jamu. Uwo muhungu mfite kumugenderera cyangwa tuzomujane Kasarani bamutenge. Oya tuzomujana muri Purim. Nuko gaturaza kandi yewe tugeze hari Bisenta, hari Bisenta neza. Noneho murakomeza. Numva nk'akantu nk'aka ariko yewe Kenya yarakize kweli. Urebe ukuntu turi gutaha no masaha saa 10 nta kibazo. Kumbega ni nkaho marayika yarambwiye ati mukanyaga harabibiri uraza kubonekerwa. Tugeze gutya turakomeje naha kuri sitasiyo ya Sujamor. Yego. Tugiye gukurosinga kano gahanda. Ubwo ni kuri estate. Aka gahanda kuri antre yo munsi. Kuri antre yo munsi. Yego. Kuri Sosiyane. Ujye turi kugakorosinga hakaba haparitse imodoka y'umweru aho ku ruhande. Noneho baba peti niwe bari imbere. Rero abakobwa nibo bari nk'imbere, baba peti babakurikira, ari nje uri inyuma. Nkaba nari nambaye nyine nk'umutumirwa, nk'umuntu wari kuntuza wari kuri affiche. Noneho hari ukuntu utanga ifoto yawe kuri affiche bakabona usa neza, waza live ukaza usa nabi, biriya bintu sibi. Hari umwe nigeze kumva ngo bamwimye indirimbo bamushize kuri affiche, babonaga ni umuntu ukeye, babona ari umuntu muzima, bamushize kuri affiche. Ngo bamare kumushira kuri affiche, aritabye ngo amare kwitse no kwitaba, ngo amare kuza, umuhagarikizi ngo amurebe, ni umuntu usanzwe nta kibazo. Abandi bose bahawe indirimbo umwanya ushize, tese kutahaye umutumigwa indirimbo cyangwa umwanya, uwuhe mutumigwa? Abantu bararebanye, ti nuriya tiyo ambabarire cyane, atandukanye n'ukuntu asa ku ifoto, sinarushe mbime. Ivyo turabivugaho. Yes, nari ngakuriye kuri icyo ruvuga. Nuko nari nagiye nambaye neza kabisa nyine, bya nijoro byari nka cyane, byari cyane. Hari amakuru numvishije ngo warashizemo na taye akaruvante karimo, nambaye n'umupira, agapira bazabita ngo ni cardigan, ni imipira nyine ihenze ariko itagira amato, itagira n'amakini. Ubu uri wazi, noneho bahita umupeti w'umunyakenya ahita aza afima ba bana babiri, arabafima ngo basha. Ubwo nyine ndakoresha uko bakoresha, ndakoresha ururimi rw'ikinyamurenge kubera impamvu z'umutekano ga nta kibazo. Ati basha nimuzane ibyangombwa, muri abanyakenya, muri abakongo, ati nimuzane alien cyangwa muzane ID. Abana ngo bagire yabafashe, ntamwe atese kurafata abantu gute? Naho yigize polisi, ngo ndewe umupolisi ufasha abantu mu ijosi. Ndavuga ati imyaka afite maze hano ku isi, mu bihugu byose nabayeho, nta hantu ndabona umupolisi afata umuntu ku ijosi, yamatangirira mu ijosi, yamahera mu ijosi. Inkoko bagiye na mama iki usaye narose ndi gushinja inkoko na je narose ngo baba bankubitira visa ku nani kwibuga c'indege. Imvi bintu jewe nako ndarota inkoko we visa. Abantu bari bwota amasimbi bakwitegura, banitegura, visa yabonetse. Nuko igihe ngenda babwira ati rero maze kureba ukuntu yabafashe, ndavuga ati uyu si umupolisi, uyu ni umujura ariko uri kwiyita umupolisi. Mpita mubwira ati wewe ufata abantu nkande. Ahita avuga ngo urabizi, nguzi n'ikindi se? Ati njyewe norekura abangaba akaba ari wewe mfata. Namubwira ati jewe, ati ngaho bigerageza, ngahe nkoraho. Kera wabonye ibintu byahinduye ibara ariko je mbona bikiri nka nani, ndavuga ati reka nihagarareho aba bana bareke kubasigarana. Kabaga karansi kuri abazangu kimoge kiza kibongoza, kiza kibashuka cyane. Ibiyobyabwenge ni bibi, kabaga karansingiriye nyine bigukoresha ibitari byo ngo karamfima. None gitangaza ni jewe kuramfima mwene Muriri Samusoni. Ubundi nzambwira abantu ko nduwo kwa Muriri, kandi umuriro wanje no umurimo wanje no gukura umuriro ku rugo. Tukokera umuriro wari watwegereye, timugire ucya nkureho zane kizinzo tuwigizeye. Nahise ngakubita urutsiburira, mu mvugo y'abasore ni kare cyangwa ikike, ka ikike kaguye nkariye gahita gatora ikibuye, iri se nibuye niritoye, aka ni nkinane nta akabuyengesha yatoye bene bino byo kubaka, ano mabuye yo kubaka, ibuye rifatika, ibaze ko yariteresheje amaboko yombi. None ngo aritore, baba n'abakobwa n'abajya b'abahungu barirutse ngo biruke. Ndavuga ati kirazira guheza umwanzi umugongo, yo gutera ibuye muri servu gapfa. Yo gutera ibuye kuri colonne vertebrale. Nuko ndavuga ati rero jewe sindi buhunge, mpita mfata wa munyakenya nako atera ibuye ndagitaza, ryari rifite imvwiriri mpanga neza akajugujugu yanciyeho gutya vandirateri, kubw'amahirwe mbona riratambutse amazi ndamufata umwana wo mu mibunda nyine bazatubonera ino bakamagira ngo tugira ubwoba ngo ibiki, ariko namuhaye isomo maze ndamusingiriye. Ninde uri hasi? Ni wa munyakenya. Kubita ingumi, kubita ingumi, kubita ingumi, ndakandagira naho gakumbe abandi. Tukira ubwo bagenzi bawe bajya bari babafatanye nabo baraca abafashe se cyangwe bimeze gute? Reka duhamagara uno nibuke kuko ga twari uyu uzugiye guhamagara niwe twari kumwe mu bita, mbese niwe natabaye bamufasha. Christian we yambupa uravugana n'umucikacumu Samson mugenzi wanjye. Natwe tuzoza dukora na commemoration. None ese we wandebeye burya namaze gufatana na wa munyakenya maze mbese burya yabafashe byagenze gute? Ni ukuvuga ngo twavuye mu Ikesha tugeze Shujaa Mall turi kugenda dusanzwe, duhura na n'umutipe n'abatipe b'abasinzi abarantakiye ngo icyangombwa. Ongeraho ijwi pa. Abaramfashe ngo icyangombwa. Icyangombwa gute? Umusinzi ambaza gute icyangombwa? Ariko yari yadufashe turi babiri. Niko umugabo bita ngo ni Nguvu Samusoni nawe kumubwira ati reka reka. Birabira rurimo ntabwo ari byo. Ati nimba rekura nkagufata nawe. Ati ngwino ufate. Mba ndamwikuye arekurira n'uwa kabiri. Aragusanzega. Nuko ngo aje gufata. Akigufata haza babiri ngo baje kurwana. Tugiraga ngo twese turirukira rimwe ngo kugira ngo tutaza kurwana. Ariko bagufashe. Guhindukira mbone bagufashe ndagarutse. Sanga bagufashe gazananiranye. Niko gukubita uwa mbere ariko gabirananira nafata amabuye turirutse kandi. Afata ibuye uwa mbere uwari waje gutabara wa mbere. Turamukubita kigufashe. Ariko kandi ntiyakurekura. Agiye gutera ibuye nzunguruka imodoka. Baragukurura bakujana ku modoka kandi. Baje kukugeza ku modoka wa wundi nakubise wa mbere ndongera ndamukubita. Ariko kandi baracyagufasha ari batatu. Niko kuguma gufatana bakigufasha bose. Ariko nawe uri igihuma bananiwe gushira hasi ari batatu. Bananiwe kukugeza hasi. Yewe oye ni Imana ariko wazubona ucaga itipe cyari kivuye mu modoka. Umuriro cyaramfashe noneho nama numva neza amaraso arahagaze. Aya yewe urakomeye wowe bananiwe gushitsa hasi na byabiga ukuntu zari bimeze. Nari umusoda pa ntukazokina. Bikomeye. Oye nuko turashima Imana twari tugwamagaye twari mu kiganiro. Ugira nyine ngo utemwanye ivyatubayeho urakoze cyane ku makuru utanze. Thank you so much. Thank you so much. Ya nuko uyu niwe twari turi kumwe. Noneho gaturagwanye baza bamfata ari batatu. Bo bagakenera ngo umwe yaza afata amaguru, undi akafata hano munda, undi abandi amaboko. Naje mfata umwe. Nama mvuga ati uyu nguyu Ndamukuramo umwuka. Aba bandi ntaco bambwiye. Uyu nguyu simurekura. Nari namufashe gutya no kuboko hano mu ijosi. Ngo ndangize mushiramo amangumi y'imoso kuri ingumi y'imoso ni mbi cyane. Iyo ifashe imoso gakuriya si ikintu. Turakubise bankubita bazankubita ingumi nkamangira ngo bankubise nkihame. Barakubise iwoga ntampuwe. Je nazagera nkamwe nkatora nkaho nkubita. Ntampuwe. No ndatekereza tese ya shapitire muri bibiri ivuga ngo niba gukubita kuri uyu musaya uhindura undi. Ivyo bintu iyo vensi yo ba applied hano uyuza kuba wewe wari kwikoresha vensi pa. Oya hariya ndiwoyikurikiza kubera ko hariya icyo wokora ni ukwigwanaho kugira ngo urebe uburyo bava mu maboko. Aha ikindi ira vensi ukunda isobanura urabona mu mategeko y'abayuda imbata ntabwo bamukubitaga urushi gutya. Iyo bamukubitaga gutya babakubitaga gutya. No yazana uno musaya urumva ntako ukubita gutya. Iyo ukubise gutya kera yabaga batuwe imadiyatema wabaga umukuye mu bubata. Nico bisobanura. Okay. Ntabwo ari ukuvuga ngo niba wakukubita ngo utuze. Hoyaye. Donc niba ukubita uyu musaya uzana uwundi nkubite gutya ubura batutse. Ako kantu se ni bangahe bari bakazi. Nzoza nguma mbigishe muzishure minerva. Nukoga turagwanye aho ngaho. Noneho ibo bariko bagwana banshira mu modokari. Bari bafite imodokari. Ni ukuvuga ngo target y'abari abatipe kwari ugushimuta abantu. Murabizi ko n'ubushize bari bashimuse MM. Yego. Batanze amafaranga ateye ubwoba niba ari 4000 by'idolari kuvuga ngo bamurekure. Njyewe nabonye target yabo kuko nari mfite telefone mu mufuko rero nambaye n'itisi. Mfite n'amafaranga 10,000 mu mufuko. Nari mfite na telefone y'amanyakenya. Nari mfite kuri telefone naho hari amafaranga 28,000. Amafaranga meza cyane. Nikoze calcul yose 38. Ibyo ni kidolari hafi 400. Habe no kunsopa, habe telefone uko yakabaye. Jewe rero mbona bari abatipe intego yabo nyamukuru kwari ugushimuta umuntu barangiza bagatangira gusaba amafaranga bashaka ko ari bo batwaye umuntu. Yes. Kandi kumurekura bazana amafaranga ota. Ofete tubwira n'abantu icyo kintu kirahari ubu ngubu kireze cyane. Ni ukuba makini cyane. Mube maso kuko ntiwambwira ngo abajura bane bagufashe ntibakwase telefone ntibagusatse. Ibyo wo biexplica gute? Abantu bafite n'imodoka tibyumvikana. Abajura baha dusanzwe tuzi iyo agufashe ikintu ca mbere aza gukora mu mufuka ibirimo akabikuramo. Yes. Telefone akayijana hanyuma ibindi ni nyuma. Voilà. Nuko ngo barangize rero sinzi ukuntu wa mpeti umwe ukuvuga ngo baba peti twari kumwe bazagira ngo bagaruke kuntabara umwe muri ba banyakenya akabatera amabuye bagasubirayo. None umwe sinzi ukuntu yitaje araza akubita umwe igiti asa n'urekuye. Stili barakomeza baramfata kuko bari bane. Noneho sinzi ukuntu icyo kindi haje ikindi kinini kingana nka gutya kiramfata cyamfashe hano mu ijosi. Ni ukuri ntama numva neza Bill Berashigiye kwihagarara. Ntama numva mware piniere irazima. Siku noneho bigenze gute? Neza kera bari bafunga umuryango w'imodoka. Kiri kuvuga ngo acha nifungue hiyo gare ngo nilete hiyo gani. Ngo atore imbunda. Hanya namajugumaga nsarendinga. Imbunde azigihe nafatiye imbunde. Nuko ngo nangize sinzi ukuntu namukubise inkokora hano gutya mu rubavu kirandekura nico cyari cyafashe cyane. Undi yari yamfashe hano munda. Koraga umuntu yagufashe munda. Tiuzu ubujaga naho kuri ni muri centrale. Yanturutse muri o centre. Biba bigoye. Noneho kijyana gikubise inkumi cyama cyegamira imodoka inkokora. Sinzi ukuntu nagize gutya bandamwikuye. Tubere amaze mbere ka munsi y'ikirato. Maze gabaratwirukana n'amabuye. Noneho tugiye kugera neza hano kuri antere ni main gate ya Nakumati. Hariya kuri parking. Yego. Je mbwira bari abapeti muhagarare. Muhagarare, duhagarare kuri no gate, tugwane nabo, kuko niba twinjirana muri quartier birashobora kuba bibi. Abapeti wapi amagira gutya barahunze. Amaraga siswa Ese gusigara. Ubwo abo bakobwa bo bari? Nabo turi kumwe. Nabo muri kumwe. Bonyine nabo ati mwiruke, bari nk'imbere, ndabafashe nzagenda gase nk'abantu twama twambuka ibarabara, twaba twitanga imodoka ko ziratambuka, kwirukanka utitaye ngo imodoka zirakugonga. Ngo turangize ga turamanutse n'aha kuri Shujamor, turamanutse aha bamakanga baza bicara, utambutse imbaho haba n'igisima cy'amazi, tugeze imbere kuri mosque, dutambutse mosque, turangiza nk'indi groupe y'abanyamurenge nk'ari imbere bahagaze, nk'aba bamwe bari banicaye, ariko mbona menyamo Ngoga wa Pasteur Maruba. Yego. No ngo tugire gutya twama tubona kandi badukurikiye, ka gatipe katangiye amanyanga mona kandi karaje nibuye kagiye kuri nkubita. Ubwo mwebwe agatsinzi nako karakora. Icyo gihe twari tuzi ngo basubiyeyo. Tugeze aha ngaha mugenda nyine bisanzwe, tugenda bisanzwe, abana b'abakobwa twari kumwe babiri n'undi muhungu witwa Kwizera, bo bahita baja bukara kuri otogaze ko baratuye patanisho. Twebwe dukomeza na Christian n'akandi kana k'agakobwa ya sinzi izina ryiwe. Ubwo dusigaye turi batatu, abagiye patanisho ni batatu, abakobwa babiri n'umuhungu. Natwe twara abahungu babiri naho kana k'agakobwa. Noneho ngo tugire gutya gatubonaga kandi batwegereye, ni jewe wari inyuma, ako gakobwa kaza kagenda kamwe ngo ayiwe nguriya ni umutima. Igihe tukiri muri ibyo tubona kandi kera batugose. Noneho mbona kagiye kunkubita ibuye gutya, ndakitaza gasa n'akaraye, mpita ngakubita kandi gutya kagwa muri mutaro. Twamaga dusa kandi tugira gutya turirutse. Naho imbere yacu baje twari twarangije, kumbe barimo Aline usengera muri El Shaddai. Yego, umuririmbyi. Barimo bari kumwe na Ngoga n'abandi bakobwa basengera iwa amazina yabo neza. Kujya twirutse nabo barirukanga, urumva nibo bari imbere yacu babonye tuza twirukanka, urumva nabo ntibari guhagarara. Hanyuma Ngoga iwe asa n'uguye mu kantu tiruka, ntiyamenye ikibaye. Kujya twirukanse n'aba bakobwa bari kumwe na Ngoga, turirukanka twe turakomeza, kumbe Aline yari kumwe na Bangoga. Aho gukomezanya twese ngo twiruka twinjiranya amavila, we yiruka asubira iyo tuvuye. Bamukubise ibuye ry'umugongo, bamuteye ibuye ryama. Ninde uri hasi ni Aline. Twebwe iyo nta makuru. Ubundi urumva bamwe basigaye kuri Aline, abandi babiri turahanganye, undi ari mu modoka. Nuko Aline ahita yambuka kuri otogaze. Urumva ayo ni amakuru batubwiye nyuma, ariko twebwe twari turi hano kuri entrée duhanganye n'ubundi butipe bubiri. Otogaze irarebana na mosque. Twebwe twari hariya kuri nane kuri entrée neza. Yego. Ubwo nyine mwari muteye abamotari bamaniraga baza baparika. Niyo twari duhagaze. Nonoga bwa buhungu bugomeza kuvuga ngo uyo jama wa suti ngo njewe ngo bamfate, ngo bagomba kumfata. Bararabesha. Noneho kamwe gahagaze nkariya kandi kari ndagenda nkonyoye urubaho ku kibanda. Kubita umushenzi aguye nkahariya, akandi gahita kirukanka. Nonoga ubwo ako kavuyo twari turimo nibwo batubwiye ati Aline yagize gute yasigaye, kandi bamuteye ibuye. Haduciye abagore b'abanyarwanda baratubwiye ati Aline bamuteye ibuye. Nuko yari umukobwa wasigaye Aline uwe. Je naje kumenya ko ari Aline wo muri El Shaddai ngeze mu rugo, mpamagaye babana twari turi kumwe, mwageze mu rugo iyi ni Aline uwe bamuvuga bateye ibuye. Nuko Ngoga imana za Aline, Ngoga nawe yambuka amusanga, asanga kera bamushizeho kese ngo numukora ngo yabibye phone ngo bari kumwe mu kabari. Bamatangira kumukururaga bamwinjiza mu modoka, kandi bakavuga ngo tubujanye ngo kuri police station. Noneho yakoze iki? Bari kumwe mu kabari yakoze iki? Ngo bari kumwe mu kabare abiba telefone. Okay. Ya. Umuntu uvuye gutarama. Noneho igihe tukiri aha kuri antre hano kuri Overcomers, hadusanga abandi bahungu b'abanyamurenge batatu. Taravuga ati mwebwe nimujabuke hariya kuri sitasiyo hari umwana wacu uhari wagize ikibazo. Ubwo ibo bamutambutse bande abo bari bavuye hano Nyamavira. Okay. Bahita bagenda. Noneho jewe naza ntabwo ndi busubire iri hakurya. Kuko stile bujya bwari kera wari wumvishe nk'ubwo base umutima byari bujya bundiga bwari bukiri aho ngaho. Ubwo nawe wari ugifite nani ngifite indi operation ndimo. Bari batatu nguko wari uvuze cyangwa barengaga batatu? Bari bane. Bari bane. Urumva kandi abanyakeja uzi ko aho twari ko turwanira abamotari bari aho ngaho. Huva bose bari muri side imwe. Abanyakeja umenya se ntiwomenya ngo kuragwana nabangahe. Uzugwana n'umwe ukageraho ukabona isi yose ikwituyeho. Batabajije ngo ibiki. Nugo ngo hariya bagerega bangoga bakomeje kugwana bagwanye kuri Aline. Ngo kandi umuntu w'umugabo cyane. Ni umuntu w'umugabo. Yagwanye n'igihungu kingana n'imodoka. Aragikubita gitsinda hasi agwanirira Aline aramubaka. Noneho n'abanyakenya bakora hariya b'abasekirite baravuga ati no ibi sibyo. Umuntu tumenye cyo bamuziza ko baramuhora iki ngo baboneke abantu babaye benshi kandi twabavumbuye ko ari ibinyoma. Bamabatse imodoka, ariko iyo modoka twafashe plaque yayo twaranayiripostinze muri CID. Okay. Nuko ayo niyo makuru niko byagenze. Twari dupfuye. Urumva iyo bagira nk'imbunde baba baraturashe, iyo bagira nk'ibyuma urumva je bari bafashe ari bane. Sinzi ko mba nkiriho ariko Imana yaraturokoye. Gusa inama imwe nagira abantu, ubutumwa nagenera abantu, yeme bantu muza muja muri kesha. Gusa sinkunda no kuja mu makesha w'abandi. Ikesha bene iyi nubona ngiye muri kesha so ufite ubutumire habe nabwo si cyane sinkunda gusinza nja ku mafishi. Hazaba hari nk'umuvuga butumwa ngiye gutegera cyangwa mfite inshingano zikomeye muri rakesha kuko njewe nsengera mu banyakenya akenshi. So ibi bitaramo bindi bya overnight y'abanyamurenga zaba nyine bisanzwe si cyane pe. Akenshi njewe nza nigendera mu banyakenya. Nuko rero inama nagira abantu, icyambere mumenye ko hariho umwuka wo gushimuta abantu. Icyo kintu kireze kandi iyo puci irahari. Mugende muza mugenda abantu babemenge bagende muri maso, mugende muzi ko icyo kintu gihari. Ijambo rya kabiri, nimuzoza muja muri kesha muza murinda buci cyangwe aho gutaha saa 10 wotaha saa 8. Ni ukuvuga ngo saa 10 niyo reveye y'abajura baba babyutse bose, niyo masaha yabo mabi. Kandi urumvaga saa 10 biba bimeze nabi. Rero bene wacu mu mihanda ntihameze neza ubu ngubu kubwo kwirindira umutekano. Urumva twari twizize kurumva iyo turindira bugaca nta byari butubeho, nta byari kubabaho. Ariko Imana yaraturinze turayishimiye. Yes, reka tuguhe pole. Murakoze cyane. Ndumva wahuye n'ibintu bikomeye ariko hagaragaye ukuboko kw'Imana birenze kuvanga abantu. Ni posho niriwe mfite ibihimbo naza ngango unanirwa nikore nk'igisenge nararushenja muri massage barankanda. Yes, birumvikana. Mu byukuri tugwaye pole na bagenzi bawe mwese mwari kumwe. Abanyakenya n'abana ejo bundi kandi hari uyu mugore w'umuyumbe witwa George. Yaragiye ku kibanda agiye guhaha. Ku kibanda agiye guhaha? Agiye guhaha. Ngo agaruke asanga umujura yinjiranye abana mu nzu. Karaja kwiba abana. Ndacitse. Ayo makuru. Yiba abana. Abana. Oni igihumbi. Jori garavuze ati ibintu ni bibiri, ntibonye iba abana. Ati kufa kupona. Wowe urafa cyangwa njefe. Umugore idu. Jo uri dubu ni nkanje. Yaramashije. Yaravuga ati njewe kuba ngo ujane umwana. Ujane umwana. Ungure mu maboko. Ndapfa cyangwa wowe upfe. Jori yamakubita higufure. Wari wabona aho umuriro winjira mu nzu nawe ugakinga. Yari yamashije. Abarakinze. Ngaho barakubitana. Noneho wa munyakenya afata aja mu gikoni gushaka imbugita. Arayibuze. Niba ngo yaratowe nk'ibuye. Akubita ikiyo, urabona bene ibiyo byo kwireba cyari muri sakiyo kirekire kugira ngo gisaduke abone ga icyamukubita ukuntu abagisha abantu. Yes. No akubita kikama kivunguka. Hari ibiyo bimwe biba bimeze nka protector. Yes. Yagikubita kikivungukira. Yagikubita akavunguka utuntu adashobora gufata. No ga Jori agwana ari guterera abantu urufunguzo hanze ngo bakingure ga yamirije gatabakora. Abantu gakera baraje basingire wa mujura. Abanyakenya bavuga ati nugutwika. Jori ga kubera ko yakiriye agakiza aravuga ati ariko ngo baramukubita. Baramukubita neza baramunyorosha. Igihe ngo bamaze kuzana amapine. Jori aravuga ati nimumureke kimumutwike nubwo ari nje yaragiye kwica. Twebwe abanyamurenge ntituzatwicana. Twakiriye Yesu nimumureke azicwa n'urundi. Azicwa n'urundi. No. Ariko ntagwe mbere yanje ngo aranzize. Nuko niko vyagenze Jori nawe. Urumva ko abanyakenya n'abantu usaye umuntu umunyakenya muza mukorogana gutya ukamubwira ngo amufite nk'imyaka 2000 mwarakoroganye. Urebe kera ukuntu bari ko bamankubita nkaho dufite nk'isambu dupfa. Jewe nta nabi mfite ntaco mupfa ntaco dupfa simbazi nuko. Rero uko niko bimeze abantu babe maso. Nayo niyo makuru nuko byagenze ariko ubu ngubu umeze neza akoboko ni kako kwari kwageze nk'ikibazo ariko nubu kuracanja. No ari ngumi bankubise hano. Nageze mu nzuga, ngeze mu nzu nyine ntangiye gufikiriye. Muri uyu mwana ngazabari yabonye amaraso habe niyo yoba yababahe ariko amaraso ndave ndazari ariko yabonye amaraso ibintu byakomeye. Noneho ntekereza ukuntu ese gusa ko nikora shenda nikora umuntu azapfa. Nuko noneho nukuri naza nkora kugutwi ndavuga tuwoshuhiriza icayi kugutwi ko mba numva ugutwi kwabaye gaze yakije uku ni gute haza haka nk'umuriro ndakurahiriye ivumbi nakwiriye ivumbi ntakubwire gute. Mu gitondo bwarakengaza ndeba ikirato nari nambaye ndavuga ati yewe iyi operation yari ikomeye. Rero nuko nguko turashima ariko ntibagira ahantu bashobora kukwangiriza nko mu maso. Oya singaya amaso dore ahantu gusa hari agasebe naha. Aha iko karagaragara. Nabe naha nyine nari nako baguritse cyane kuko dore bene utu n'udusharature bene utu ngutu tw'imishugi ariko ningaho nari mfite nk'amantibare kuko naza numva ingumi baza barekura nkama numva bakubise nk'ihama. No. Ariko ngo buce mu gitondo numva nteye intambwe ndagiye ningaja gusenga nuko ndavuga gataya makuru ngomba kuyasangiza abantu bakicara bazi ko ibintu bitameze neza. Rero abantu baza bataha kare ikindi abaja mu makesha bakesha. Yitwa makesha kurumva iryo jambo izina ryonyine ririsobanuye ni kesha. Apana kugenda utahe hataraca butaraca ni ikibazo. Ariko Aline nawe tuzaga kumuhamagara namuhamagaye je pense yakiri mwini anamuhamagaye buke urumva bamuteye ibuye. Urumva iyo baguteye ibuye bakwegereye ntiri kwa affect ibuye rivuye kure niryo ribi. Ntabwo nyine yarabaye ariko ntabwo byangirije umugongo wiwe ni muzima kandi urebe nawe tibigeze batwara telefone yiwe bo bagwanaga nuko bamushira gusa mu modoka bazashaka kumukidnappinga. Zekidina ese umuntu ushaka kukidnappinga bamwita gute? Zekidnapper. Kidnapping. Uwo muntu those kidnapping. No mu kidnapping. Ama kidi nuko ngo nuko abo Aline urumva icyabafashije kuva aho ngaho ibo nabo banyagihugu babatabaye bahariya otogaze ya ariko deja hari amaze kuzana abandi abantu benshi noneho ga Aline tiyaba agikidnappinzwe. Nubundi niumva gukidnappinga ni ugushimuta mu rurimi bumva gushimuta ni ugufata umuntu bakamwiba ni ugufata umuntu amateka. Ni kuteka mtu nyara. Kandi inkuru y'umwana isubira inyuma. Aline we yarambwiye ngo n'igihe sekirani bikimbonye hakurya. Allo. It. Zuba. Ifisha amaso atarabona. None mwomenye niki mbonye. Umuntu umenye uvuga icyo mbonye. Shizeho 1K. Ugitsindira. 1K wandike muri comment ndahita nguha. Turayiguha. Nuko none ngo igihe baline bamanutse ngo barahaciye ngo ubwo bushaka ko kumufata. Ngo bamwe ngo we Mukongo. Ngo ebu nitusi uone. Ngo bushaka ko kumufata gutya. Urumva nawe ni nkabwa ubwo ibo bari imbere yanyu. Bari imbere yacu twajega kubaca ubwo turi kwiruka. Nukuvuga ngo Aline nawe ni nkabo bari bamumakinze. Nuko ariko nyine kubwa amahirwe meza ntawamenetse ijisho ntawavunitse nubwo nyine ari ibihimbo ariko tumeze neza. Nayo niyo makuru yo kuwa gatanu. Iriya kesha yari inkozeho. Sinanaririmbye. Ndumva ibintu bitari byoroshe. Reka twuse. Reka tukubaza akabazo k'amatsiko nanone. Urumva twebwe tuzadukunda kuba honnête cyane. Urumva mumaze kugira kiriya kibazo. Ubona urarokotse. Umutima wakubwiye iki? Wumvaga umutima ukubwira ngo ese niki ntakoze? Urumva? Wumvaga ari nkiki umutima ugushinja? Umutima wazo nkiyuje nko gupfubwa. Niki cyakubabazaga? None se wababaye azafa uwapfuye azafa. No kera. None tuvuge ku rugero. Oya uribukije ejo bundi twari i Bukavu batera igisasu. Bamare gutera igisasu abantu bara noneho umuhungu umwe twari turi kumwe ahita avuga. Nyine ahapfuye abantu bagera nko muri 15. Twebwe twari aho ngaho. Noneho umuhungu umwe aradusetse. Aho iruhande rwanyu. Gutya umuntu yari kwaye amapfa ducya tureba. Urebe ukundi igisasu naco kiza gitoranye. Noneho umuhungu kigenda gitoranye. Noneho umuhungu ahita atubwira ngo ariko iyo mpfa ngo nababaraga. Nawe uko warubajije. Nawe ni nk'iki cyari kukubabaza. Nari gupfa ngo niki cyari kumbabaza. Nari kubabara kandi napfuye. Hari ukuntu nyine uzusanga kenshi dukunze kubikoresha. Ese iyo uja nko gupfa. Oya ahubwo jewe no kubaza tese iyo mva niki cyari kubababaza mwebwe nk'abasigaye musozi. Twebwe twari kubabazwa niki we? Twebwe cyari kutubabaza. Kiyo uriya munsi uja gupfa. Nuko wari gupfa utagize udasize isura yawe. Ndashikije. Yes muri ubwo buryo. None nta mwana. Nta souvenir. Ako naje kari kumbabaza wa. Ntaco twari kuba napfuye ariko. Nyine umwuka wari kubabara spirit. Yes ntaco twokwibukiye. Nuko niko byagenze. Urumva aho ngaho icyari kukubabaza nico gusa. Nico. Umutima wakubwiye iki? Waravuze ati se ariko sinzi umutima nibigeze umbwira ko nari gupfa. Sinzi ukuntu nta downloadinze urupfu muri ako kanya. Sinigeze niyumvamo agasusuruko ko gupfa. Urabona hariya ntuba ufite uburyo bwo gutekereza. Oya nageze no mu nzu ugaruye ibitekerezo ku gihe wumvaga umutima ukubwira nk'iki nico nari nibajije ahubwo ahantu nakuye imbaraga zo kurwana n'abantu bane. Ni God manze, ni God. Ya, niko byagenze ariko fete ntabwo nigeze ntekereza ngo swate nari mfuye sinabishize. Ya, rero nuko reka ducumbikire hano. Turakomeza mu kanya tugiye gukora ikindi gitaramo. Oya nta kibazo, reka tugushimire. Urakoze cyane bwana Nelson. Yakurinze. Numva ibintu ntibyari byoroshe. Dushima ko yarinze na bagenzi bawe mwese yagira ugira ikibazo. Dushimire n'abakunzi bacu babana natwe umunsi ku wundi. Bakomeze bakore sabu. Bakomeze bakande kabisa kugira ngo badukurikirane kuri Twitter na Messenger na Facebook. Hose barashobora kutubona na za TikTok. Byose aho ngaho imbuga ushobora kutubonaho. Reka tubashimire byimazeyo naho ubutaha. Murakoze cyane, bye bye.